Mwagaragaje urwego rwiza. Iyo wumvishe speech z'abayobozi ni igikombe, umutoza ni igikombe. Urabona squad mufite n'uburyo mukina, igikombe cya shampiyona bishoboka? Urebye tugumanye iyi spirit, nibaza ko birashoboka. Dufite abakinnyi beza, twakinnye na Azam warayibonye, twakinnye na APR twari beza, umunsi twari beza. Nibaza ko ibintu byose ni ukwisetinga mu mutwe ko twatwara igikombe, kuko abakinnyi bose dufite ni abakinnyi bagiye batwara ibikombe. Nibaza ko atari ibintu bikomeye. Uravuze ngo tugumanye ino spirit dufite, ubundi bitira hehe, cyangwa se dufite gahunda yo kuyitakaza? So nta nyine, urabizi iby'umupira, hari igihe wenda dushobora kuba tumeze neza gutya, ugasanga wenda muri shampiyona, so ni icyo wenda nasaba abakinnyi bagenzi banjye, bagume gutya bameze, kuko nanjye maze iminsi ndi kuri bench, ariko mba mbibona ko mfite akazi. Bakomeje gukina kuriya, nibaza ko byadufasha. Match ugikomojeho, uvuze ko umaze iminsi ubibona, ni iyi inkera y'abahizi ari pre-season twavuga ko irangiye, ariko mu Muhadjili ntabwo yabonye iminota myinshi yo gukina. Biri he? Nako byari byasoje kuri shampiyona ishize. Twavuga ko situation ya Muhadjili imeze ite? Njye maze iminsi ndwaye, nibaza ko nka match ino tuntu tutatangiye, match nk'ebyiri natakinye, APR ni agasogi, so abakinnyi bari bameze neza. Nibaza ko nyine nanjye ndabibona ko abakinnyi bameze neza, ngomba gukora iminota wampaye nkayikoresha neza. Igihe umupira ni igihe, match ni nyinshi, nta mukino n'umwe wamaze match. Tumenyereye Muhadjili uryana mu mwaka we wa nyuma. Uyu mwaka twitege Muhadjili umeze ute, kuko unakomojeho ko noneho umenya bitoroshye? Ntabwo bikomeye nkuko nyine, ariko nyine urumva abakinnyi bameze neza, kandi abakinnyi bameze neza na ekipe yameze neza, so ugomba kubiha umugisha nawe igihe wagiyemo bameze neza, so nibaza ko bikorohera. Urebye nyewe ku giti cyanjye, ino ni saison yanjye ya nyuma, nta yindi choix mfite, nta choix mfite, ngomba gukora intego zanjye ndazizi ku mutima, muzazimbaze shampiyona irangiye. Abantu benshi bari excited na Polisi y'uyu mwaka, by'umwihariko ku mutoza Ben Musa. Urebye ama comments ku mbuga nkoranyambaga no mu magurupe y'abafana, abantu baravuga ati: "Ben Musa ni iki cyahinduye? Turi kubona Polisi imeze ukundi kuntu." Nawe ubikomeje akantu ka spirit, wenda ugerageje kudusobanuriramo gake, Ben Musa ni ibiki yongeyemo muri iyi Polisi? Icyo navuga, umupira barawiga, umupira barawiga, umupira wuno warahindutse. Dushobora no gukina na Manchester City kubera ko twize Manchester City tugatsinda. So nibaza ko ikintu yaduhinuye ni uko yatubwiye ko umupira bawiga. Umupira wuno nyine ntabwo ari ukwiruka, ntabwo ari ingufu, ni mu mutwe. Igihe kiri ngombwa mukataka, igihe kitari ngombwa ni mwatake. Nibaza ko ari byo bintu urebye biri kudufasha. Hanyuma mwari kugira ngo Polisi yagiye ishinjwa cyane ko abakinnyi bayikinira gusa n'abaregeza, n'ubuyobozi ntibubashyire ku gitutu, nyine baba bameze nk'abantu bari muri zone confortable, niba ari nacyo gituma akenshi ikipe ya Polisi itanatwara ibikombe. Urabona iyo mentalité yarahindutse? Ese ubundi koko ubona icyo kintu cyaterwaga n'iki? Ibyo ngibyo ntabwo ngewe, ariko ntabwo turi kumwe. Hari igihe ikipe igera muri situation zitameze neza, ibyo ni umupira. Nk'ubu nk'iyi tournoi, APR ntabwo iri muri situation nziza, ariko ntabwo abakinnyi ifite n'abakinnyi bazi agaciro k'umupira, bitewe n'ibyo babona, bitewe ni situation zibaho mu mupira, ukaba waba utameze neza, ariko abakinnyi bari ko ntabwo naza gukina match nifuza gukina nabi. Abantu baba baje kureba match babizi, na hano iwacu iyo utameze neza nta support urimo ufite, urumva. So nibaza ko ni situation nyine zibaho, umuntu akaba atameze neza. Hanyuma uyikomojeho, APR warayibonye muri ino rushanwa. Nari kubaza na Rayon, wenda Rayon sinzi niba match yanga barayirebye bakina, wabashe kuyireba? Ntabwo narebye highlight, ariko ntabwo. Ukurikije wenda APR wabonye uburyo yiyubatse na Rayon Sport na highlight wabonye kuri Yanga, ni amakipe azahagararira u Rwanda mu mikino nyafurika, CAF Champions League na Confederation Cup. Urabona hari icyizere atanga? Urebye ni ikipe zikomeye, ariko bagomba gukora harimo akazi, ko ni ukuvuga ngo niba Polisi nyine ibaha akazi ariyo mu gihugu, so ukaba ugiye gukina nyine n'iyo kipe Pyramide cyangwa iyindi, so abakinnyi nyine baba bagomba kuba serious, bakamenya nyine match bagiye gukina uko imeze. Uyu munsi ekipe y'igihugu irahamagarwa nta gihindutse, kuko bafite camp ku munsi w'ejo. Ukurikije Polisi yawe ubona. Wenda wowe biragumaze n'iminsi udakina bitewe n'uburwayi. Urabona ari nk'abahe bakinnyi bo muri Polisi ubona badakwiye kuburamo, ari wowe uhamagara? Wanjye urebye nka Ragi ameze neza, Christian nawe ameze neza. Nibaza ko abandi urebye ni aba étranger, ariko ngewe mu mboni zanjye ni abakinnyi bagize tournoi nziza, kandi ndibaza ko ari nabyo turi kugenderaho. Dusoza, Muhadjiri aracyafite inyota yo kongera kujya gukina hanze y'u Rwanda? Ese arabona bigishoboka? Imyaka ni mikeya, ni uko abantu nyine badusazisha, ariko ntabwo imyaka yanjye ari iyo kumbaza ngo ndacyafite intego yo gukina hanze. Birashoboka cyane, urumva, kuko ni ukuvuga ngo wenda saison ishize ntabwo yari nziza, ariko iyi yaba nziza. Ntabwo yavuze ko umuntu yashaje, hari igihe umuntu ajya mu forme, ariko ndibaza ko imyaka 31 mfite na why not? Abantu bajyayo bafite imyaka 50 hano nyine mu rugo, umuntu agusazisha kubera ko wagize imyaka, kubera ko umaze iminsi ukina, ariko ntabwo ari twebwe, ni talent twari dufite, dukina turi bato, ntabwo ari ikosa ari iryacu. Ese wa mugani, Muhadjiri, ubona icyo kintu giterwa n'iki? So nyine kwifata ugasajisha umukinnyi, ubona nyine bitewe twe mu rugo nyine ntabwo dukundana, ntabwo wifuza ko mugenzi wawe atera imbere. Nibaza ko icyo kibazo tugira, kuko niba imyaka mfite wowe umbwira ngo ntabwo najya gukina hanze cyangwa ndashaje, so ntabwo nyine ubu se ndamutse nshaje, hano harimo abakinnyi bangahe? Aruna yaba ari umukambwe, urumva? Yaba ari umukambwe, ari naho bakinanye muri Ari nawe turakinana, ejo twaramuguze kubera ko yadufasha. So ntabwo biba bihuriye, ko nibaza ko twebwe turi batoya, ni uko nyine twakinnye turi bato, ko njye nakinnye ndi mutoya, nkina n'abakinnyi bakuru, nyine iminsi igihe kinini, urumva ikosa ntabwo ari iryanjye wawe. Genera ubutumwa abakunzi bawe, twigendere. Icyo nababwira nyine ni ukusupportinga. Nibaza ko nanjye Nyagasani namfasha, uyu mwaka ndaza kubashimisha nk'ibisanzwe, kuko umupira wo ntabwo ari ibintu nshakisha. Urakoze cyane. Sawa. Asante bro.